Dore uko bandeba, Mana yanjye! Mwarimu yinjira mu ishuri ntimumusukure. Abana we, ngiye kubakosora. Agakosozo kanjye nakazanye, ndabacapacapa. Mwarimu iyo yinjiye mu ishuri muramusuhuza, hanyuma mwamara kumusuhuza kandi muhagaze neza, akababwira ngo mwicare. Ngewe mwarimu intare ntabwo tuzashobokana rero nimukomeza kuzana ibyo byanyu. Uyu munsi tugiye kwiga, ariko ndabona abanyeshuri bose basibye. We gakobwa, gakobwa kabi gusa. Umutesi Deresi ya Mitsutsu, urasohoka ujya he? Mitsutsu yakubwiye ngo nugera mu ishuri usohoke. Umutesi Deresi ya Mitsutsu, mwana wa mama, wakicaye ukiga. Urabona umutungo wa so uzashobora kubara utize neza? Kaka kuvuga ni kandera. Mana yanjye, kakajwi Beyonce, kakajwi Beyonce, ndagukubitagura, ndagucapagura umwuko wanjye. Nako ni agakosozo. Reka mbahamagare, ndabona mwasibye mwese. Nguhamagara uhaguruka, ubanza gukora aho nkubwiye. Kakajwi Beyonce, kora ku gasaraba no ku mutima, hanyuma wandike aho ngaho muri comment izina ryawe. Mutesi Deresi ya Mitsutsu, haguruka zidoko kareba, kora ku gasaraba aho ngaho uri kubona hejuru hatukura, muri comment izina ryawe. Hanyuma Papa Sava Ines kasibye cyakarahari, gahaguruke vuba se dore kareba. Yego mama, umukobwa usa na se, asa na papa wawe. Hanyuma kora ku gasaraba, ku gatima, wandike muri comment izina ryawe cyangwa wandike irya so Papa Sava. Isimbi Yago, Yago mwana wa mama, umukobwa mwiza usa na se, kora ku gasaraba, ku gatima, wandike muri comment izina ryawe. Kiramani Keri Alice, Kiramani Dadi, papa witwa Dadi Kiramani. Kora ku gasaraba, ku gatima, wandike muri comment izina ryawe. Nyagiso Ani Edus, Nyagiso Ani Edus, mwana usa na se. Na abana b'abakobwa bose nigisha basa na papa wabo. Kora ku gasaraba, ku gatima, wandike muri comment izina ryawe. Hanyuma uwanyuma ni Gatoto Aisha. Aisha, urashaka kwigwesha? Gatoto Aisha, tuvuge ko mfite abana batanu ba Ntare, ngiye kubara umubare w'abana batanu, umbwire niba nzi kubara neza. 1, 3, 4, 5, 6, 7. Ese mwari kubara nk'inkuba mupfana iki? Kuko ndi intare, mbarira ku ntoki, ariko ntekerereza mu mwuka. Ubwo bisobanuye ko n'amanota uzajya uyaduha ari mu mwuka, ubwo tuzajya dukorera umwuka. Erega niyo ufashe zeru yanjye iba ifite umutima, nayo ntekereza kuri zeru. Dore ko abana b'ubu musigaye mudatekereza.